ubushakashatsi bwabwo uko bwubatse bukoze mu buryo budahagarara. Birumvikana ko abashakashatsi bahora mu bushakashatsi bakavumbura ibintu bishya abantu batari basanzwe bazi. Umugabo wari utuye mu mujyi wa Derinkuyu muri Turukiya yari arimo kuvugurura no gusana igice cyo hasi mu nzu ye. Ubwo yakoreshaga inyundo agira ngo amene amatafari yari yubakishije igikuta, yatangiye kumva akuka gakonje katangiye kwinjira mu nyubako ye. Katurukaga aho yari amaze gucukura hasi. Yahise akomeza kumena igikuta kugeza aciye umwenge munini yashoboraga kunyuramo. Mu guca muri uwo mwenge yahingutse ahantu hameze neza nko mu buvumo. Bwa mbere yabanje kwishima avuga ko bigiye kumufasha kwagura inzu ye, ariko ubwo yacanaga itoroshi yatangiye kubona ibikuta byanditsemo amagambo atandukanye. Yabaga ari mu Kiromani, andi yanditse mu Kigereki ndetse no mu zindi ndimi atabashije kumenya neza. Aka kumba gato k'ubuvumo yari amaze kuvumbura kari itangiriro ry'ibindi bintu bitandukanye yari agiye kubona mu kanya kari kagiye gukurikiraho. Iyi ni inkuru y'umujyi uri munsi y'ubutaka wavumbuwe mu buryo bw'impanuka n'umugabo washakaga kuvugurura inzu ye ahereye hasi. Ibyo yahuye nabyo uwo munsi byabaye itangiriro ku bushakashatsi kuri uyu mujyi wa Derinkuyu. Uyu mujyi ntabwo mu busanzwe wari uzwi, nta n'uwatekerezaga ko wigeze kubaho. Nuko nyuma haza kuvumburwa ibintu byinshi cyane abantu baje kumenya nyuma. Mbahaye ikaze mu kiganiro ngende mu Rwanashyaka Siriyaki. Tugiye kurebera hamwe byinshi kuri uyu mujyi wa Derinkuyu waje kuvumburwa uri munsi y'ubutaka. Ni mu gihugu cya Turukiya niho turi uyu munsi. Mbahaye ikaze. N'itoroshi mu ntoki, uyu mugabo yakomeje kugenda mu mwobo yari amaze kuvumbura. Yatangajwe no kubona bwa mbere ibikuta byari byanditseho izi nyandiko zo mu ndimi zitandukanye. Yabonaga ibyo bikuta bisa nk'iby'ubuvumo, ariko nyuma y'akanya kanini agenda nibwo byaje gutangira kumucanga. Igice cyo hejuru cy'ubu buvumo cyari kimeze nyine nk'ubuvumo, ariko inkuta zo zari zubatse mu mabuye agerekeranyije kandi yubatse neza. Uku kugendagenda muri ubu buvumo byatumye atangira kumva agize ibyiyumviro bidasanzwe, bimeze nk'aho hari umuntu muri iruhande. Ariko yakomeje kwishyiramo akanyabugabo nuko akomeza kugenda. Yaje kugera ahantu hari icyumba kinini cyane ku buryo cyashoboraga gukwirwamo abantu benshi. Avuye ahangaha kuri iki cyumba nibwo yatangiye kubona izindi nzira nyinshi cyane muri ubu buvumo, hamwe n'ibindi byumba bitandukanye kandi byagutse rwose. Uko yakomezaga kugenda yakomeje kuvumbura n'ibindi bintu byinshi atari yabonye mbere. Ubwa mbere yabanje gukeka ko ubu buvumo bwaba ari nk'ubwihisho bwacukuwe n'umuntu runaka mu gihe runaka. Gusa bwari bunini cyane ku buryo umuntu umwe atari kubasha kubucukura wenyine. Nyuma yo kwitegereza no kugendagenda ubu buvumo, yaje gukeka yuko yaba ageze aho ubu buvumo burangirira. Ariko mu kwitegereza neza yaje kubona amayesikariye. Nuko ayo mayesikariye arayazamuka ajya mu byumba byari hejuru ndetse arakomeza ajya no mu byumba byari hasi. Mu bigaragara yahise abona ko ubu buvumo budasanzwe, cyangwa se bwaba butarabayeho gutyo gusa. Ntabwo yatangiye gutekereza yuko ari impanuka, ahubwo yabonye yuko ari inyubako yubatswe n'abantu kandi bakayubaka babyitondeye. Ubwo yasubiraga inyuma aho yaturutse yagiye yihuta cyane. Birumvikana ko yari afite n'akantu k'ubwoba. Nibwo yihutiye guhamagara inzego z'umutekano mu gihugu cyabo cya Turukiya. Kwari ukugira ngo azibwire ibintu yari amaze kuvumbura nubwo yari afite ubwoba. Akimara kubibatekerereza bamubajije impamvu arimo abasubiriramo inkuru y'ibihuha ivuga ku izimira ry'umujyi witwaga Derinkuyu. Inkuru y'umujyi wa Derinkuyu ni inkuru iganirwa n'abanyaturukiya benshi, ariko abenshi bakabifata nk'ibihuha cyangwa se umugani. Uyu mujyi byavugwaga yuko
wari ubuhungiro bw'abaturage bose bari bawuturiye, kandi ukaba wari warubatswe munsi y'ubutaka. Uyu mugabo yakomeje kurahirira inzego z'umutekano yuko ibyo azibwira ari ukuri. Ati ni ukuri nta bihuha birimo, ibyo mbabwira ni impamo. Ati rwose nimuze mujye kureba. Nuko babonye yuko akomeje kubibumvisha amaramaje, nabo baremera barahaguruka bajya kureba. Umujyi wa Derinkuyu uherereye mu gace ka Kabadosia, ni muri Turukiya. Ni agace kari kazwiho kugira amabuye yihariye. Mu myaka amamiliyoni ashize, aka gace kari kazwiho kugira ibirunga byinshi cyane. Kagiraga imyotsi myinshi yaturukaga muri ibyo birunga nyuma y'uko byabaga bimaze kuruka. Ibi birunga rero byagiye byihuza n'amabuye yari ahasanzwe. Nyuma yo kwihuza bigakora amabuye mashya. Ayo mabuye mashya yabaga akozwe yabaga ari amabuye anyerera cyane, kandi bikavugwa ko ariyo yifashishijwe mu kubaka ubu buvumo. Aya mabuye kandi yagiye akoreshwa cyane mu gihe cy'ubwami bw'abami bw'abaromani, ku buryo ari ibintu bisanzwe kuba nayo yarazanywe hariya muri buriya buvumo. Abaturage bo mu mujyi wa Derinkuyu aho kubaka bazamuka, bo bikundiraga kubaka bamanuka bajya hasi mu butaka. Muri aka gace ka Kabadosia harimo ubuvumo bwinshi cyane bugiye burimo amazu atandukanye, ku buryo hari n'ubwabaga bufite amazu ageretse kabiri kandi munsi y'ubutaka. Ni ukuvuga nka etaje ebyiri zigerekeranye kandi zimanuka mu kuzimu. Bivuze kumanuka hasi mu butaka nibura muri metero 76 gikuzimu. Mu myaka ya mbere aha hantu hubakwa basanze harimo etaje zigera kuri 18, ndetse nyuma baje kuvumbura ko uyu mujyi utari ugizwe na etaje 18 gusa, ahubwo baje kuvumbura izindi ebyiri batari babonye mbere. Abahanga mu bisigaramatongo baracyafite icyizere kidashidikanywaho ko hashobora kuba hari ayandi mazu ataravumburwa nayo yaba yari muri uyu mujyi wo munsi y'ubutaka. Ubuso bw'ubutaka bamaze kuvumbura bufite ibirometero kare 12. Iki gice cyavumbuwe gifite ubushobozi bwo kwakira abantu 22,000 kandi bakaba batuye neza bisanzuye. Amazu yo mu gice cyagana hejuru y'ubuvumo ni y'abantu bakundaga guturamo, kuko ariho babonaga umwuka mwiza wo guhumeka wegereye hejuru ku butaka. Ariko bagiraga imiyoboro igera mu 16,000 yafashaga mu gukwirakwiza umwuka mwiza mu bice byo hasi by'inyubako zo muri ubu buvumo. Abatuye uyu mujyi bashoboraga kubona amazi meza n'ayaturutse mu butaka mu masoko yo hasi, ku buryo mu myobo bari baracukuye hasi bashoboraga kuvikamo ibivomesho bakazamura amazi meza y'urubogobogo. Kuva ku muryango winjiriramo kugera ku wundi muri uyu mujyi wa Derinkuyu habaga harimo ibirometero 7. Nyamara twibuke yuko ari munsi y'ubutaka. Uko wagendagendaga muri uyu mujyi wo munsi y'ubutaka washoboraga kubona ahantu hagenewe amashuri, amaresitora, aho amafuru batekeragamo imigati, ukaba wanabonamo amazu y'ibitabo n'icyanya cyagenewe kororeramo amatungo, ku buryo wasangaga bimeze neza n'imijyi imwe n'imwe ituwe isanzwe yubatse hejuru y'ubutaka. Byagaragaraga ko umuntu ashobora kuba muri ubu buvumo akamaramo imyaka n'imyaka nta kintu abaye, nta kintu ashobora kuba. Ubu butaka buherereye mu gace ka Kabadosia muri Turukiya ni ubutaka bushobora kwera cyane kurusha ubundi bwose buri muri icyo gihugu, ku buryo ikintu cyose uhateye cyera. Ni ukuvuga ko ari ubutaka burumbuka cyane. Ibi ngibi bishobora kuba igisubizo cy'ikibazo abantu bibazaga, kubera icyo abantu baho bahisemo gutura bajya munsi y'ubutaka aho gutura bajya hejuru y'ubutaka. Impamvu ni uko bajyaga gutura munsi y'ubutaka, ubundi ubutaka bwo hejuru cyangwa se hejuru yabo bakahahinga imyaka, bityo bashoboraga guhinga hejuru y'inzu zabo kandi zubatse neza. Abahanga mu bisigaramatongo bagendereye uyu mujyi maze bawukoraho ubushakashatsi buhagije kandi bwimbitse. Bavuga ko intego nyamukuru yatumye uyu mujyi wo munsi y'ubutaka wubakwa kwari ukugira ngo abaturage babone ubwirinzi buhagije. Bavumbuye ko hari imiryango 62 yose yinjiraga muri ubu buvumo, cyangwa se nanone uyu mujyi wa Derinkuyu winjirwagamo n'imiryango 62. Imwe muri iyi miryango igiye ihishe mu nzu, ariko hari ibindi bikorwa remezo byagiye byubakwa hafi aho ngaho batazi yuko hari undi mujyi uri munsi y'ubwo butaka. Iyi miryango yinjira muri uwo mujyi wo munsi y'ubutaka ifunze, ntushobora gutekereza yuko
haba hari ahantu hatuwe munsi y'ubutaka harimo inyubako z'agatangaza nk'izagaragajwe. Iyo abatuye aka gace bagabwagaho ibitero bakoreshaga imiryango imwe n'imwe y'ibanga, ubundi bakajya kwihisha ibyo bitero, mbese uyu mujyi ukababera uw'ubuhungiro. Iyo miryango byagaragajwe ko yafungwaga n'amabuye manini cyane yabaga ameze nk'ingasire, kandi izo ngasire cyangwa se iyo miryango yashoboraga gufungurwa n'umuntu uri imbere gusa, ntabwo byashobokaga ko umuntu uri inyuma yabasha gufungura. Buri ngasire yabaga ikinze uyu muryango yabaga ipima nk'ibiro 500 kuzamura. Imiryango yo kuri uyu mujyi y'ubuhungiro cyangwa se y'ubwihisho nayo yabaga ari mito cyane ku buryo bitashobokaga ko abantu binjiramo barenze umwe. Ibi ngibi byafashaga abantu batuye muri uyu mujyi kwirwanirira ubwabo. Inkuta zo muri uyu mujyi zabaga ziriho intwaro gakondo ku buryo buri muturage yahitaga yifata agatangira kwirwanirira no kurwanirira bagenzi be. Bari barubatse kandi inzira zibanga bashoboraga kunyuzamo indogobe zabo ku buryo bashoboraga gutungura umwanzi bakamuturuka inyuma watabimenye, ubundi bakamwubikira bakaba bamutsinda mu buryo bworoshye. Kuba Derinkuyu yari yubatse mu buryo bw'ibyumba bigerekeranye ntago ari ibintu byapfuye gukorwa gutyo gusa. Bari barubatse ku buryo igice kimwe gishobora gufungwa kigatandukanywa n'izindi nyubako zo muri uyu mujyi, bityo wenda umwanzi waba yabakurikiyemo akabura ahantu ashobora gukomereza kwinjirira, cyangwa se akaba yanakwibeshya ku hantu ashobora kunyura ngo asohoke, ku buryo atashoboraga gukomeza kugenda ngo agere mu bindi bice bitandukanye by'izi nyubako cyangwa se by'uyu mujyi. Amazi nayo bari barayubakiye ku buryo ashobora gufungwa, ku buryo umwanzi wabo adafite ubushobozi bwo kuba yayageraho ngo ayahumanye. Mu gihe byashoboraga kuba byagoranye, bari baracukuye utundi tuyira dutoya ku buryo bashoboraga kuba basohokamo bagahungira mu wundi cyangwa se bakawuhingukiramo. Uwo mujyi wundi bashoboraga kuba bahingukiramo nawo wari munsi y'ubutaka witwaga Kaimakri. Uwo wari uherereye mu birometero 6 uvuye muri uyu mujyi wa Derinkuyu. Birumvikana ko ari imijyi ibiri yari yegeranye kandi yose yubatse munsi y'ubutaka. Kugeza uyu munsi uyu mujyi wa Kaimakri abashakashatsi baracyawucukura kugira ngo barebe ukuntu nawo ungana. Ariko mu bintu bamaze kuvumbura ni uko uyu mujyi ushobora kuba ari munini cyane kurusha Derinkuyu ahubwo. Bikekwa yuko muri kariya gace hashobora kuba harimo indi mijyi myinshi yo munsi y'ubutaka ariko ikaba itari yavumburwa cyangwa se itaramenyekana. Twakomeje kuvuga kenshi ku mpamvu uyu mujyi wubatswe n'uburyo wari wubatse, ariko ntago twavuze ku bantu bawubatse. Iki ni ikibazo n'uyu munsi abashakashatsi bakibaza cyangwa se bakagisubiza mu buryo bugoranye cyane. Nibyo koko hari abantu runaka bubatse uyu mujyi, ariko gusubiza ngo ni bande ni ikibazo kigoye. Bamwe bakeka ko imirimo yo kubaka iyi mijyi yo munsi y'ubutaka yaba yaratangijwe n'abantu bo mu bwoko bw'Abahitite, bikaba ari hagati y'imyaka 3000 n'ibihumbi 4 ishize. Ibikoresho by'ubugeni byakoreshwaga n'aba bantu b'Abahitite nibyo bishingirwaho bavuga ko ubu bwoko ari bwo bushobora kuba bwarubatse uyu mujyi. Aba bantu b'ubu bwoko bw'Abahitite bagenzuraga igice kinini cyane cy'inzira z'ubucuruzi mu Burayi. Izi nzira zahuzaga Mesopotamiya ndetse na Derinkuyu. Ibice byari ingenzi cyane mu bucuruzi biherereye mu gihugu cya Turukiya, kandi mu gihe cya kera uwagenzuraga ubucuruzi niwe washyiragaho amategeko runaka agenderwaho. Ibi ngibi byatumaga abantu bose bifuzaga kugira ijambo cyangwa se kugira ubugenzuzi baragiye barwanira muri aka gace bya hato na hato kugira ngo bakagireho ubugenzuzi. Bikekwa ko rero nyuma byaje kuba imbarutso yo kugira ngo bubake iyi mijyi yo munsi y'ubutaka bitewe nuko bifuzaga kwirinda iyi mirwano. Hitite ni ubwoko bwari bufite abanzi impande zose, cyane cyane abaturukaga mu gihugu cya Siriya, Abatrase ndetse n'Abanyamisiri. Abafregie nibo bakundaga gutera aka gace ka Derinkuyu, ndetse bikekwa ko ari bo bashobora kuba baratsinze burundu abaturage b'Abahitite bakabakura mu burundu muri uyu mujyi. Abafragie bigaruriye igice kinini cyane kingana na 1/2 cy'Uburayi. Bivugwa yuko bari abavandimwe ba hafi b'Abagereki. Mu mateka yabo
hamamayemo cyane umwami wabo witwaga Midasi. Midasi bivugwa ko ngo yari afite izindi mbaraga zidasanzwe zitari imbaraga za kimuntu ngo yahabwaga n'Imana. Izi mbaraga yari afite ngo zamufashaga guhindura ikintu cyose uko acyifuza kigahinduka zahabu. Abashakashatsi bavuga ko aba bafragiye ari bo bakomeje imirimo yo kubaka munsi y'ubutaka ndetse bagakomeza no kwagura izi nyubako zo munsi y'ubutaka, cyane ko bari bazwiho ubuhanga buhambaye mu kubaka amazu. Aho mu bice bagendaga bigarurira bagendaga bahubaka inyubako zigihari kugeza na n'uyu munsi. Bimwe mu byumba bigize uyu mujyi byakoreshwaga nka shapeli. Ku nkuta z'iyi mijyi bagiye basangaho amagambo y'Ikigereki, kandi Abahitite bivugwa ko nta Kigereki bavugaga. Bivugwa ko abangaba bitwa abafregiye aribo bashobora kuba baranditse aya magambo ku nkuta. Abafregiye bivugwa ko bakomeje kugira ubugenzuzi bw'uyu mujyi kugeza mu kinyejana cya 6 ubwo bawukurwagamo n'Abaperisiye cyangwa se Abanyaperesi. Umufilozofe w'umugereki witwa Zerofone mu nyandiko yise Anabasis yayanditse muri 370 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. We yavuze cyane ku ntambara zakozwe n'Abagereki. Avugamo abantu bari batuye ibice bya Kapadosia. Avuga ko babaga munsi y'ubutaka mu nyubako ziri munsi y'ubutaka zashoboraga guturwamo n'imiryango myinshi kandi bakayituramo ari abantu benshi icyarimwe. Mu bihe bitandukanye uyu mujyi wagiye uturwamo n'abantu batandukanye biganjemo Abakristo babaga bahunze ubutegetsi bw'igitugu bwa Roma, ku buryo ariho bazaga guhungira kugira ngo bakomereze imyizerere yabo itaremerwaga n'Abaromani. Mu gihe cy'intambara z'amakurwazade kandi uyu mujyi wagiye wifashishwa n'Abayisilamu babaga barwana n'Abakristo. Uko bagendaga basimburana aha hantu bageragamo bose bageragezaga guhindura uko bahasanze. Nicyo gituma bikomerera abantu kumenya uwatangije by'ukuri inyubako muri uyu mujyi, cyangwa kumenya uwatangije uyu mujyi akawubaka munsi y'ubutaka. Tugeze ku musozo w'iki kiganiro. Mbashimiye ko mwaduhaye umwanya wanyu mukadukurikira. Kwibutsa ko mwari mukurikiye mu Rwanashyaka Siriyaki. Ibiganiro byacu byo nakagaruka mutwandikire muri comment ku nsanganyamatsiko mwifuza ko twazabakoreraho ikiganiro. Imana ibahe umugisha. Shalom.